Iyi ni radio kwizera radio ivuga butumwa ku isi yose ni radio ya Gikristo igamije ko abantu bo ku isi yose bamenya Yesu Kristo bizera Yesu Kristo bubaha Yesu Kristo kandi bakunda Yesu Kristo radio kwizera ivuga muri Leta Zunze Ubumwe yawe mwami aho zaba ndikose kumahanga no mubatakuzi iyo neza zayibuka zavuga kugira neza kwawe yo aho zapa ndi hose mumba anga no mubasa kuzi iyo neza zayiririmba zavuga iyo neza zavuga iyo neza zavuga iyo neza Siza teteka kandi siza kuza kwa mama zioneza yangiye zavugiyone mubakomeye bose zayiririmba zioneza Siza teteka kwa mama zioneza zavugiyoneza yangiye umutima wanjye uzuye indirimbo nyinshi zo gushima ibyo wankoreye nari ndituro mfite byo gutura akiri umutima utegeke umutima wanjye uzuye indirimbo nyinshi zo gushima ibyo wankoreye nari ndituro byo kugutura uhaye umutima utegeke nayivuga nayivuga neza neza yawe Zavuga imirimo wa iyo neza zayivuga Zavuga iyo neza zayivuga iteka yawe imirimo ikomeye mu buzima bwanjye aho zaba ndi hose Zavugiyoneza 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 Oya siza teteka Zavugiyoneza Zairirimba Zavugiyoneza Oh
Imana cyane kuba tubonye amahirwe yo kongera kuganira namwe ku ijambo ry'Imana nk'uko tubimenyereye buri wa gatandatu saba z'ijoro hano muri Amerika bari mu cyumweru mu bihugu bya Afurika tuba dutangiye gahunda y'ijambo ry'Imana. Iyi gahunda y'ijambo ry'Imana ni gahunda Imana yashimye ko tubagezaho kuko ni gahunda ifasha imitima ya benshi natwe ubwacu tubaganiriza tuba dufashwa kuko Imana yaduhaye ijambo ryayo dushingiye cyane cyane ku bwoko bw'Imana Abisirayeli kugira ngo tugende tureba ibyo bakoze byiza tugende tubyigana noneho aho batashoboye gutunganya ibyo basabwaga twebwe dufate ingamba zo kugira ngo twe tubikore neza. Ubwo rero tugeze muri uyu mwanya nyine nk'uko bimaze kubatangariza tugiye kugira ibihe byiza tugiye kumva icyo Imana itubwira mu ijambo ryayo uyu munsi. Ndabona duhishuye n'ubundi cyane kuko tugiye kuganira ku magambo afite ubusobanuro bukomeye cyane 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 ko no mu buryo bw'umwuka ikona bagezemo uyu munsi tugiye kureba hari benshi n'ubundi bashobora kuba barigezemo ariko Imana ishimwe cyane kuko igiye kutwereka uburyo twasimbuka uwo mutego noneho twebwe tukanesha kuko habaye ingaruka zikomeye cyane zitari nziza icyo gihe ariko Imana idufashe kugira ngo twebwe dusimbuke umutego baguyemo noneho tubashe kunezeza Imana ariko kandi ntabwo duseka ubwoko bw'Imana ntabwo tubaciraho iteka nabo ni abantu ariko tugomba kureba nyine aho batashoboye gutsinda tugasaba Imana twebwe ngo dutsinde no gusaba Imana tugatsinda kuko n'ubundi Pawulo niwe wivuze neza ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Twebwe ubwacu gutsinda biragoye ariko hamwe na Yesu gutsinda birashoboka ngo dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Ubwo tugiye kubanza dusenga Imana hanyuma turebe aho ubwoko bw'Imana bwari bugeze mu rugendo noneho turebe icyo bitwigisha uyu munsi wa none. Utega amatwi mwene Data, Imana yaguhishije ijambo rikomeye, ijambo ryiza cyane, ijambo ririmo ibanga rikomeye mu rugendo dufite tujya mu ijuru. Turi mu rugendo, ntabwo twicaye hamwe, ntabwo twarambije. Iyo umuntu ari mu rugendo nta abagenda nyine, ntabwo aba yicaye, nta ugenda yicaye, nta n'ugenda apfukamye. Twapfukamira Imana birumvikana mu buryo bw'umwuka, ariko mu buryo bw'ubusobanuro bw'urugendo umuntu aba agenda nyine, umuntu aba agenda ava hamwe ajya ahandi ava inyuma ajya imbere kandi umuntu atifuza gusubira aho yavuye, cyane cyane iyo afite target, iyo afite aho ajya, iyo afite icyo agamije. Ubwo rero tuba abantu dufite icyo tugamije, tuba abantu dufite tuzi aho tujya, tuba abantu tuzi ko kugenda nyine ni ukugenda, hanyuma twirinde ibyadusubiza inyuma n'ibyatuma duta intumbero twahagurukanye mu rugendo rwacu. Reka nsaba umukozi w'Imana asenga Imana kugira ngo dukomeze gahunda y'ijambo ry'Imana n'ubundi. Reka dusenge. Mwami Imana yacu turagushimye, turagushima kuri Imana nziza, Imana ikomeye, Imana ishobora byose, Imana idukunda urukundo rwinshi, Imana itwitaho, Imana iturinda, Imana ibera hose icyarimwe, Imana itarobanura ku butoni, Imana igira imbabazi nyinshi. Aka kanya turongeye tugarutse imbere yawe kandi tugushima. Turagushima rero kuba turinze kugeza aya masaha. Turagushima kandi uyu mwanya mwiza tugejejemo ijambo ryawe Mwami. Uyu ni umwanya mwiza, ni umwanya ukomeye, ni umwanya dukunda, ni umwanya twubaha kuko ijambo ryawe turaryubaha, ni ijambo rikomeye. Ijambo ryawe riratuyobora, ijambo ryawe ririmo byose, ijambo ryawe niko kuri. Turagushima rero kudushyire kuri uyu mwanya. Kandi tuwinjiyemo duciye bugufi kuko
ntabwo twizeye gukiranuka kwacu kuko dushaka gukora ibyiza bikadutanga imbere ariko uri Imana y'imbabazi tubabareho igitugaya kuko ni wowe utuzi ni wowe uzi imitima yacu aho natutagenze neza aho twavuze nabi aho twitwaye kutabishaka mana utubabarire tubabarire kuko uyu mwanya tugomba kuwinjiramo twejejwe n'amaraso yawe kuko uyu murimo tuba tugiye gukora ni umurimo wejejwe ni nayo mpamvu tuba dusaba kwezwa buri gihe mbere yo kuwinjiramo kugira ngo tuwukore twejejwe no kugira ngo tuwukore twishimira no kugira ngo tuwuronkeremo umugisha urakoze rero kutubabariye emera tugutumire mwami uzubane natwe nkuko wabivuze ngo babiri cyangwa batatu ni baterana mu izina ryawe uzururuka uterane nabo turi babiri tugiye kuvuga ijambo ryawe mwami ngwino uterane natwe ngwino nawe usobanura ijambo ryawe twebwe tukubera ibikoresho tunyuzemo icyo ushaka kubwira ubwoko bwawe mwami mu gihe nk'iki mu minsi nk'iyi mana twebwe tukubera ibikoresho usobanure turinde kugabanya turinde kongera ahubwo tuvuge tubwirijwe nawe kugira ngo imitima ya benshi ifashwe kandi no kugira ngo abantu bafate ingamba nshya zo kuba mu murongo ushaka kubera ko turi mu rugendo turi mu rugendo rugana mu ijuru nk'uko abene data abisiraheli bari mu rugendo bari mu butayu bagana Kanani bishushanya na ku rugendo turimo tugana mu bwami bwo mu ijuru tugana aho twateguriwe tugana mu gihugu cy'amasezerano nuko bishushanya ubwo rero izi nkuru turi gusoma ni izitwere kuko buriya bwoko bwagiye bwitwara hari byinshi bagiye bakora ntibigushimishe kandi bakabona ingaruka mana ndinginze kugira ngo iri jambo ritwigishe ubutumwa buri gutambuka bwigishe benshi nk'uko umukozi wakunda kubivuga ko tugomba kubigiraho ibyo bakoze neza natwe tukabikora ariko ibyo bakoze nabi tukabyirinda mana uduhe kurebera ku bwoko bw'abayisiraheli uburyo bakoze ruriya rugendo hari byinshi byagiye bibadindiza hari ibyo bagiye bikora ukababara mana uturinde mu gihe nk'iki turinde kukubabaza muri uru rugendo mwama aho gutwambika imbaraga zo kunesha urakoze rero ngwino usobanura ijambo ryawe reka dutege amatwi mwami kandi nukuri ijambo ryawe ridukora niho ridushyitsa ubwami bwawe bwabuke muri twebwe tugire ubundi busobanuro bushya wa mana we dutere indi ntambwe kugira ngo tubashe gukora ibishimwa nawe urakoze rero tuguhaye umwanya wa mbere icyubahiro cyose tugihaye wowe twebwe duce bugufi byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen urakoze cyane gusenga tugiye kuganira ku magambo akomeye cyane uyu munsi ubushize twize ku magambo ajyanye n'ubutasi abatasi icumi na babiri bagiye nyine gutata Ikanani gutata ntekereza ko ari byo byateje ikibazo tugiye kureba uyu munsi uretse kubibona iyo hatabaho gutata ntabwo hari kubaho ingaruka tugiye kubona uyu munsi kandi uretse ko Imana yavuze ngo numvise yuko muri gushaka kujya gutata none ndabyemeye ariko ntabwo ari initiative y'Imana ngo bajye gutata hari ibyo dutekereza tukanavuga Imana ikabiha umugisha ariko intandaro atari Imana mu by'ukuri ngo nicyo ntigitekereje ntabwo mvuze ko bakoze icyaha kujya gutata kuko Imana yavuze ngo nimugende nabyumvise ibyo mushaka mugende mujye gutata ariko si yaba ntabwo rero yabinspiriye kujya gutata nta nicyo byari bitwaye iyo bagenda bagatata bakareba ubwiza bw'igihugu bakareba uburyo nyine ari igihugu cy'amata n'ubuki bakaza bakagikundisha abo bari basize kandi bakabona ko Uwiteka ari we ubayoboye kugeza aho nta kibazo cyari kirimo nyine ndashaka gukora ubutasenguzi gatoya iyo biza kugenda gutyo nyine ntihaze abaca ntege ntihagire bari icumi ntibaze baca bazanye inkuru y'incamugongo byari kuba byiza koko ariko siko byagenze kuko icumi baje bazanye inkuru y'incamugongo babiri gusa nibo baje bavuga ko nta kibazo kuba bari kumwe n'Imana cyangwa se kuba Imana iri kumwe nabo ko nta kabuza bazatsinda ndashaka kuvuga nyine ku icyo bita risike donko hari ikintu umuntu akora nyine harimo risike iyo biza kugenda gutyo nyine nta kibazo cyari kuba kihabaye ariko siko byagenze kuko habonetse abenshi baza bavuga inkuru y'incamugongo icumi nyine okay icyo nshaka kuvuga ni uko kujya gutata
ntabwo ari imana byanze bikunze yabashishikaje kujya gutata ahubwo imana yahaye umugisha ibyo barimo kwibaza bari kujujura imana yavuga ati ngo oke ubwo mubitekereza mutyo oke mugenzi noneho icyo byabyeye rero ni uko haje inkuru ebyiri zitandukanye izo nkuru ebyiri zitandukanye rero ashaka kuvuga ntizari kubaho iyo batajya gutata ikintu ashaka kuvuga ni uko hari dushingiye ku gutata kwabo kuko amagambo dusoma hano tuyagereranya no mu buryo bw'umwuka uko ibintu bishobora kuba bimeze kujya kwinjira mu bwami bw'umwijima kujya kureba ibiriyo kujya kumenya satani ibyo akora muri ubwo bwami bwe si ngombwa cyane mu gihe twizeye ko turi kumwe n'uwiteka nta mpamvu cyane yo kwinjira muri satani no gushaka kumenya imikorere ye byanze bikunze ahangaha ko imana yabyemeye birakorwa bajyayo ariko icyo byabyaye nyine ni uko havutse ibibazo tugiye kureba uyu munsi reka hari twinjire mu ijambo ry'uyu munsi kugira ngo wenda abadukurikiye bumve impamvu nabanje gusasirira ijambo uyu munsi turasoma nyine igice gikurikiyeho igikurikiye cy'ubushize ubwo ni igice cya 14 imitwe ni ibiri gusa ntabwo ari amagambo menshi urebye ntabwo ari menshi cyane umutwe wa mbere uravuga ngo abisirayeli banga kujya i Kanani ubona umutwe umwe umutwe ukurikiyeho uravuga ngo uwiteka ategeka ko abisirayeli bazagwa mu butayu ni imitwe ibiri tugiye gusoma ndagira ngo tudatinze watangira ugasoma kugira ngo tubashe kwinjira mu ijambo uyu munsi ni ukubara igice cya 14 nicyo tugiye gusoma reka dusome mu izina rya Yesu umutwe wa mbere abisiraheli banga kujya i Kanani iteraniro ryose ritera hejuru rirataka abantu iryo joro bararira abisiraheli bose bitotombera Mose na Aroni iteraniro ryose rirababwira riti yaba twaraguye mu gihugu cya Egiputa cyangwa yaba twaraguye muri ubu butayu uwiteka atujyanira iki muri icyo gihugu kugira ngo tuhicirwe n'inkota abagore bacu n'abana bacu bazabiminyago ikiruta cy'uko twasubira muri Egiputa baravugana bati twishyirireho umugaba dusubire muri Egiputa maze Mose na Aroni bikubitira hasi bubamye imbere y'iteraniro ry'abayisiraheli ryose ryari riteraniye aho Yosuwa mwene Nuni na Kalebu mwene Yefuni bari mu mubare w'abatase icyo gihugu bashishimura imyenda yabo babwira iteraniro ry'abayisiraheli ryose bati igihugu twaciyemo tugitata ni cyiza cyane niba Uwiteka twishimira azatujyana muri icyo gihugu akiduhe kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki icyakora ntimugomere Uwiteka kandi ntimutinye bene icyo gihugu tuzabarya nk'imitima ntibagifite ikibakingira kandi Uwiteka ari mu ruhande rwacu ntimubatinye iteraniro ryose ritegeka ko babicisha amabuye maze ubwiza bw'Uwiteka bubonekera abayisiraheli bose buri mu ihema ry'ibonaniro undi mutwe Uwiteka ategeka ko abayisiraheli bazagwa mu butayu Uwiteka abwira Mose ati ubu bwoko buzageza he kunsuzugura bazageza he kutanyizezwa n'ibimenyetso byose nakoreye hagati muri bo ndabateza mugiga bakureho umwandu wabo nkugira ubwoko bubaruta ubwinshi bubarusha amaboko Mose abwiye Uwiteka ati abanyegiputa bazabyumva kuko wakuje ubu bwoko muri bo amaboko yawe babibwire bene icyo gihugu barumvise yuko wowe Uwiteka uri hagati muri ubu bwoko kuko wowe Uwiteka ubonwa n'amaso kandi igicu cyawe
kigahagarara hejuru yabo ukajya imbere yabo uri mu nkingi y'igicu ku manywa no mu nkingi y'umuriro nijoro none niwica ubu bwoko nk'umuntu umwe amahanga yumvise inkuru yawe azavuga ati uwiteka yananiwe kujyana yananiwe kujyana ubwo bwoko uwiteka yananiwe kujyana ubwo bwoko mu gihugu yarahiriye ko azabuha icyo nicyo cyatumye abwicira mu butayu none imbaraga z'umwami wanjye ziyerekane ko ari nyinshi nk'uko wavuze uti uwiteka atinda kurakara afite kugira neza kwinshi ababarira gukiranirwa n'ibicumuro ntatsindishiriza na hato abo gutsindwa ahora abana gukiranirwa kwa base akageza kubuzukuruza n'ubuvivi babarira gukiranirwa k'ubu bwoko nk'uko imbabazi zawe ari nyinshi nk'uko wabubabariraga uhereye igihe baviriye muri Egiputa ukageza ubu uwiteka aramubwira ati ndababariye nk'uko usabye ariko ni ukuri ndahiye guhoraho kwanjye nuko isi yose izuzura icyubahiro cy'uwiteka kuko abo bantu bose babonye icyubahiro cyanjye n'ubwiza bwanjye n'ibimenyetso nakoreye muri Egiputa no mu butayu bakangerageza ibi bihe uko ari icumi ntibanyumvire ni ukuri ntibazabona igihugu narahiye basegukuruza ko nzakibaha nta n'umwe wo mu bansuzuguye uzakibona keretse umugaragu wanjye Kalebu kuko yari afite undi mutima agakurikira uko muyobora muri byose nzamujyana mu gihugu yagiyemo urubyaro rwe ruzakigira gakondo abamareki n'abanyakanani batuye muri kiriya gikombe ejo muzahindukire musubire mu butayu mu nzira ijya ku nyanja itukura uwiteka abwira Mose na Aroni ati nzageza he kwihanganira iteraniro ribi rinyitotombera numvise kwitotomba kw'abayisiraheli banyitotombera babwira uti uwiteka aravuze ati ndahiye guhoraho kwanjye yuko ntazabura kubagirira ibyo mwavugiye mu matwi yanjye intumbi zanyu zizagwa muri ubu butayu ababazwe mwese abamaze imyaka 20 n'abayisagije mwese mwanyitotombeye ni ukuri ntimuzajya mu gihugu narahiyishije kumanika ukuboko yuko nzabatuzamo keretse Kalebu mwene Yefune na Yosuwa mwene Nuni ariko abana banyu bato mwavuze ko bazaba iminyago abo nibo nzakijyanamo bamenye igihugu mwanze ariko mwe intumbi zanyu zizagwa muri ubu butayu kandi abana banyu bazamara imyaka 40 baragira amatungo mu butayu bazagendana igihano cyo kurarikira kwanyu kwinshi bageze aho imibiri yanyu izaba irimbukiye mu butayu nk'uko iminsi ingana mwasatiyemo icyo gihugu uko ari 40 umunsi uzahwana n'umwaka niyo muzamara muri ho igihano cyo gukiranirwa kwanyu kwinshi uko imyaka 40 kandi muzamenya ko nabahindutse njyewe Uwiteka ndabivuze sinzabura kugenza ntyo iri teraniro ribi ryose riteraniye kungwanya bazarimbukira muri ubu butayu nimo bazapfira ba bagabo Mose yatumye gutata icyo gihugu bakagaruka bakabara inkuru y'incamugongo yacyo bigatuma iteraniro ryose ryitoto imwitotombera
abo bagabo ba babaza inkuru y'incamugongo y'icyo gihugu bicirwa na mugiga imbere y'Uwiteka. Ariko Yosuwa mwene Nuni na Kalebu mwene Yefuni abari bo barukoka mu bagiye gutata icyo gihugu. Mose abwira Abayisiraheli bose ya magambo, abantu barababara cyane. Bazinduka kare mu gitondo, bazamuka umusozi bawujya mu mpinga bati, dore turi hano, turazamuka tujyaho Uwiteka yasezeranije kuduha twakoze icyaha. Mose arababwira ati, mwacumurira iki itegeko ry'Uwiteka? Icyo mukora ntikiri bugende neza. Ntimuzamuke kuko Uwiteka atari hagati muri mwe. Mutaneshwa n'ababisha banyu. Muri busangeyo Abamareki n'Abanyakanani mwicwe n'inkota, kuko mwasubiye inyuma. Ntimukurikire uko Uwiteka abayobora, biri butume Uwiteka atabana namwe. Maze bo barabisuzugura, barazamuka ngo bajye ku mpinga y'umusozi, ariko isanduku y'isezerano y'Uwiteka na Mose ntibavaho babambye amahema. Maze Abamareki bamanukana n'Abanyakanani batuye kuri uwo musozi, barabanesha, baraboreza, babageza i Horuma. Amen. Urakoze cyane gusoma ijambo ry'Imana, dusomeye neza cyane. Uyu munsi ndabona ari amagambo akomeye cyane cyane cyane. Umutwe w'aya magambo wonyine, umutwe wa mbere uteye ubwoba, ngo Abisirayeli ngo banga kujya Kanani. Deja iyo titire rero n'ubu ukuntu imeze ngo banga. Donc bahagurutse mu Egiputa bajya i Kanani, none bageze hariya mu butayu ngo bari kwanga kujya Kanani. Aha, ikibazo gikomeye. Bari kwanga kujya, nubwo ngo bashatse ikinyuranyo cy'icyabahagurukije. Yego. Ariko iyo umuntu atacyubaha Imana, ubwenge bwa bwacuramye. Ubwo se niwe wanda ushaka kujya Kanani kandi ariho yahagurutse ajya, urumva ubwenge bwa bugikora neza? Bwacuramye. Ndabona Satani yangiza ubwenge bw'abantu. Hanyuma umutwe wundi ngira uravuga ngo Uwiteka ategeka ko Abisirayeli bazagwa mu butayu. Urumva banze kujya Kanani, Uwiteka nawe ategetse ko bazagwa mu butayu. Mana yawe, urwishigishije niwe ararusoma. Imana tujye twitondera ibintu Imana ni seri, ibintu dutekereza n'ibintu tuvuga tujye tubyitondera cyane. Bavuze ko badashaka kujya Kanani, ngo banga kujya Kanani. Imana ibisamirajwe iravuga iti, kuva rero mu byanze none nanjye ndabatsinda mu butayu. Urumva Imana yabahaye igisubizo cy'ibyo batekerezaga banavuze, ariko si uko babishakaga. Bashaka gusubira mu Egiputa. Imana iti no, ntabwo rero Imana yakunda gusubira mu Egiputa. Iyo wambutse, ubundi se ko bari bambutse inyanja itukura kubwira itangaza cy'Imana, Mose akarambura inkoni hejuru y'inyanja itukura bakambuka, bari gusubira mu Egiputa, ubundi irangije bakayambuka bate? Ni ukuvuga ngo iyo bamaze kwambuka inyanja itukura n'ubundi ntabwo biba bicyoroshye, ntabwo biba bigishobotse gusubira mu Egiputa, kuko ntabwo wabona uko usimbuka iriya nyanja, ntiwayisimbuka, nta rukiramende wakoresha gusimbuke, kandi ntiwayoga. Wowe mu buryo bw'umwuka nanone bisobanura ko iyo amaraso ya Yesu yakutunganije ukayanyuramo kubwo kwizera Umwami Yesu, kwizera Yesu nk'Umwami n'Umukiza, ayo maraso ya Yesu wanyuzemo ntabwo biba bigishobotse ko nanone uyanyuramo usubira mu bwami bwa Satani. Ahubwo udiringa n'ibibazo byo mu butayu, watera amahanga ukabugwamo, ariko ntabwo nyanja ntabwo yambukiranya ngo usubire hakurya. Ntabwo byagukundira. Imana ikora no kwihutisha nyine yunaniye Imana. Afite uzi ubwenge, yenda mu butayu wagenda utihuta kuko ntibabwa unoroshye, ariko ntuherahire gusubira inyuma no gushaka kujya kwambukira iriya nyanja, kuko byanze bikunze iyo babigerageza Imana igasa nk'ibemereye nk'ibaretse, n'ubundi bari kugenda bagasanga hari inyanja
bari gura n'inyanja inyuma yabo. Okay, aya magambo yo tugiye kuvugaho uyu munsi ni amagambo akomeye cyane, arimo ubutunzi bwinshi cyane. Ndagira ngo badukurikiye mutege amatwi cyane, kuko tugiye kuvuga ku bintu bikomeye. Umurongo wa mbere baza ari gusoma Daburo. Iteraniro ryose ritera hejuru rirataka, abantu iryo joro bararira. Barizwa n'iki? Abayisraheli bose bitotombera Mose na Aroni. Iteraniro ryose rirababwira riti, iyaba twaraguye mu gihugu cya Egiputa cyangwa iyaba twaraguye muri ubu butayu, Uwiteka tujyanira iki muri icyo gihugu kugira ngo tuhishirwe n'inkota? Abagore bacu n'abana bacu bazaba iminyago. Ikiruta si uko twasubira muri Egiputa. Ikibazo gikomeye. Uvuga ngo habayeho kwitotomba no gutaka, barizwa n'inkuru bumvise ya bari ya cumi baje bazanye inkuru y'incamugongo, habaho gutaka gukomeye cyane, basuhuza umutima, barizwa n'ukuntu ibintu bimeze, mbese gutaka kwabo ngo kurazamuka, bataka ku buryo mbese byatumye Uwiteka yumva urusaku rwo gutaka kwabo. Bamaze kurizwa n'iyo nkuru bumvise y'abantu icumi, ariko abantu baca abandi intege, nabo ni ikibazo. Ari dukwiye kwiyama abantu baca abandi intege, ahari yenda ceceka niba ubona ugize ubwoba, ariko wica intege iteraniro ryose, wica intege abantu bose, wikora ikintu cyatuma abantu bose bacika intege, wituma abantu basuhuza umutima, wituma abantu bicuza impamvu batangiye urugendo, wituma abantu bitotombera Imana, wituma abantu batuka Imana. Bene data, turi guca mu bigeragezo bikomeye muri iyi si, n'ubundi ntabwo biba byoroshye. N'iki cyorezo cyonyine kiravugisha abantu byinshi, ariko twebwe kuzana inkuru z'incamugongo zituma abantu bicuza impamvu bakijijwe, zituma abantu bashidikanya ku Mana. Twebwe kuzana inkuru mbi kandi hari inkuru nziza. Mu by'ukuri bariya abantu icumi, bariya batatu icumi bakoze ikosa rikomeye cyane, ariko nabo barabyishiye. Twabonye hirya gino ko Imana yavuze ati, abangabo ndahita mbaheraho ako kanya, nubwo abandi muzaga mu butayu, ariko abangabo bo bahita bapfira aho ngaho imbere yanjye n'imbere yanyu mubibona. Ariko abangabo ni icumi bo bahita bapfa nonaha, ibindi nzagenda bikemura buhoro buhoro. Ariko Yosuwa na Kalebu bo, kuko bavuze inkuru nziza, bakavuga gukomera kwanjye, bakavuga ko ntacyo mushobora kuba mumfite, bakavuga ko insinzi ari iya nyu kuko mufite Uwiteka nk'Imana yanyu. Abo ngabo rwose, ndetse kare wowe Imana ahisemo yerekana ko imugabiye ahantu, turaza kubibona cyangwa tuzabona n'ikindi gihe, we yahise agabirwa ahantu azaba n'urubyaro rwe n'abamukomokaho bageze Kanani. Okay, aya magambo rero ni amagambo dukwiye kubanamo isomo ryo kwirinda guca intege abandi bagenzi bacu, ubu ndavuga ku batasi. Hanyuma kandi abumva inkuru z'incamugongo zizanwa n'abantu b'intege nkeya, abo bumva izo nkuru nabo ntibakwiye kwitotomba no gutaka no kunihishwa n'inkuru bumvise. Kuko urumva hari ibyaha byakozwe mu buryo bubiri. Abatasi ubwabo bakoze icyaha cyo kuvuga inkuru mbi, batagomba kuvuga kandi kuko nta nkuru mbi yari nahari mu by'ukuri. Hanyuma ubwoko bw'Imana nabwo butakishwa n'iyo nkuru, ndetse bituma bivutira Uwiteka, bituma bitotombera Uwiteka. Urumva hakozwe ibyaha mu mpande zombi. Ega uko twasomye ni ukuvuga ngo aba bantu icumi nyine bazanye inkuru y'incamugongo, bavuga ibintu biteye ubwoba ko bitanashoboka. Noneho Kalebu na Yosuwa bo bagerageza kwerekana ahubwo ko Uwiteka rwose ashoboye, ko bishoboka rwose. Noneho babandi baritotomba baravuga ngo ntibatera amabuye Yosuwa na Kalebu. Icyo kintu kirakaza Imana cyane. Batera amabuye bari kuvuga ukuri koko, abari kuvuga imbaraga z'Imana niba bagatera amabuye, Imana ikirakara. Bari bakoze ku cyubahiro cyayo. Urumva ku murongo wa kabiri nyine habayeho
kwitotomba iki cyaje kwitotomba rero ni cyo cyaha mu byukuri cyanatumye uwiteka afata icyemezo kuko ngo baritotombye ndetse ngo bumva bihitiyemo kuba abana bumva bifuje kuba barapfiriye mu bamwe bagumye kuba barapfiriye mu Egiputa aho kugira ngo bapfire mu butayu bati iyo tuza gupfira mu Egiputa nibura ariko ntituze gupfira mu butayu donkuru bane nko gusuzugura gahunda y'Imana iby'Imana yakoze ngo iby'Imana yakoze babitesha agaciro ikibazo gikomeye ari abantu basigaye batesha agaciro iby'Imana yakoze ahantu Imana yakuye abantu ahantu bagejeje hari kugasanga noneho basubiye mu bintu byo gutesha Imana agaciro Imana irarakara abantu no kuvuga imbaraga z'Imana aho kuvuga gukora gukomera kw'Imana ahubwo ikigamijwe ni ugutesha agaciro imbaraga z'Imana n'imirimo yayo ahantu tube maso turebe inkuru ziri kuvugwa ibintu biri gukorwa abantu bafite umwuka wo gutesha agaciro imbaraga z'Imana kandi Imana irabyanga cyane aba bazi zikize bazi nze nyine ko batesheje agaciro imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana zirahari imbaraga z'Imana zirakora abiha kuzitesha agaciro rero n'akazi kanyu muvuga ngo bifuje kuba barapfiriye kuba mu Egiputa aho kugira ngo bapfire mu butayu ariko Imana rero iravuga iti ntabwo mwagomba gupfira mu Egiputa ahubwo mugomba gupfira hari gupfira mu Egiputa no gupfira mu butayu gupfa ni rusange kuri bombi baba bapfuye ariko aho umuntu ashyingurwa si hamwe abapfuye nuvuga ngo gupfira mu Egiputa bifite ubusobanuro bwabyo no gupfira mu butayu bifite ubusobanuro bwabyo gupfira kwa farawo mu Egiputa ntukurimbuka ariko gupfira mu butayu umuntu abananiwe urugendo ibyo byose ariko abapfiriye hakurya y'inyanja itukura urumva ibyo byose bifite ubusobanuro mu buryo bw'umwuka nta uwiteka ni nk'akabwira ati murabeshya ntabwo mwagomba gupfira muri Egiputa aho murahapfira ibyo byose ntabwo biri kwa farawo murapfira aha mutishwe na farawo ntabwo baramwishwe na farawo ariko mupfira aha aho kugira ngo mupfira mu Egiputa nk'uko mubyifuza ku murongo wa kane rero baravuze bati noneho rero ubwo bimeze gutya abaturage abanyine ubwo iteraniro ryose riti twishyireho umugaba hanyuma dusubire mu Egiputa urumva iri ni ijambo ryo rihebuje mu gukenesa cyangwa se mu kugaya gukomera kw'Imana no kugaya ubuyobozi bw'Imana kuvuga ngo bashyireho umugaba nuvuga ngo bari banze Mose ni ukwanga Mose kwanga Mose bisobanuye kwanga uw'Imana yashyizeho nk'umuyobozi kwanga Imana ahubwo noneho kandi gukubita imbwa abashaka shebuja kwanga Mose ni ukwanga uw'Imana yashyizeho ni ukwanga Imana kwanga ubuyobozi bwa Mose ni ukwanga ubuyobozi bw'Imana noneho kandi ntibiciraho baravuga bati dushyireho umugaba noneho kandi tumara kumushyiraho dusubire mu Egiputa niba ntibavuze bati dushyireho umugaba dukomeze urugendo wenda tugende gake gake ahubwo bashaka gushyiraho umugaba ubasubiza mu Egiputa hari uwo babonye se aya magambo nagenda nyeshyira mu buryo bw'umwuka nabwo harimo ubusobanuro ntabwo wamaze kwambuka inyanja itukura wabona umugaba nanone ugusubiza mu Egiputa ntayo Imana izaguha cyane cyane ko umugaba nta nubwo yasimbuka irangije itukura cyangwa se amaraso yose ntiwayasimbuka ngo ugwe kwa farawo ibi byose bifite ubusobanuro iyo wamaze kwambuka wageze mu butayu nta mugaba wundi uzabona ugusubiza mu Egiputa rwose ubwo tuba kuri inzira ku murima ahubwo icyo bakora ni ugusaba Imana kugira ngo igufashe mu rugendo icyo umuntu yasaba ari mu butayu ni ukwinginga Imana ngo Mana nshoboza urugendo nshoboza ubu butayu nshoboza nkomeze ntera agatambwe njye imbere njye Kanani iyo niyo niryo sengesho ryiza niyo ryo kwibuka mu Egiputa no kumva wajya gupfirayo no gushaka umuntu wagusubizayo ntabyo uzabona kuko wamaze guhagurutswa n'imbaraga z'isumba byose ntabwo Imana yakunda ko usubira mu Egiputa
noneho ngo Mose na Aroni rero ngo bikubitira hasi bubamye imbere y'iteraniro ry'Abisirayeli ryose ryari iteraniye aho ngaho. Urumva iyi nkuru yo gusaba ngo haboneke umugaba hanyuma basubire mu Egiputa byashinguye Mose na Aroni kuko nibo bari bayoboye ngo bahita bashishimura ngo bikubitira hasi bubamye imbere y'iteraniro ry'Abisirayeli ryose ryari iteraniye aho. Byerekana yuko mbese iyi nkuru yo kumva ko hari umugaba wundi wajyaho ntabwo mpanya ko Mose yenda yababajwe n'uko yenda baba bamusimbuje undi muntu, ahubwo yababajwe n'uko mu by'ukuri bageze aho bifuza ko gahunda y'Imana yahinduka hakaza gahunda noneho y'abantu. Kuko Mose yubahaga Imana, Mose yatinyaga Imana, Mose yari azi gukomera kw'Imana n'agaciro k'Imana, ntabwo yabashije kwihanganira ibintu kuko yabonye ko atari we banasuzuguye ahubwo ko basuzuguye Imana ubwayo yamutumye. Ku murongo wa gatandatu rero, Yosuwa mwene Nuni na Kalebu mwene Yefune bari mu mubare w'abatase icyo gihugu, bashishimura imyenda yabo, bashishimuye imyenda yabo. Bisobanuye mbese ni ikimenyetso cyo gucika intege k'ubwoko bw'Imana, ni ikimenyetso mbese cyerekana ko bababajwe mu by'ukuri n'ukuntu iteraniro ryose ricitse intege kubw'inkuru mbi ivuzwe n'abari abandi icumi bari bagiye gutata. Usomye mu itangiriro ibice 37 genda wahashaka itangiriro ibice 37 umurongo wa 29 dushobora kureba iki kimenyetso cyo gushishimura imyenda icyo babivugaho ngaho kugira ngo turusheho kubyumva neza. 37 umurongo 29 umurongo wa 29 Rubeni agaruka kuri rwa rwobo asanga Yosefu atarimo ashishimura imyenda ye. Ashishimura imyenda ye, ni ukuvuga ngo ni ikimenyetso cya desespoire cyo gucika intege, ni ikimenyetso kitari cyiza, ni ikimenyetso mbese kibi mu by'ukuri umuntu akora mbese ari uko habaye inkuru mbi ako kanya yumvikanye. Bashishimiye imyenda yabo nk'ikimenyetso mu by'ukuri cyerekana ko mbese habayeho gucika intege ku bwoko bw'Imana, kubabazwa cyane, kubabazwa n'ibibaye gushishimura imyambaro. Hanyuma noneho imyenda yabo babwira iteraniro ry'Abisirayeli ryose bati igihugu twaciyemo, ubwo ninde ubivuga? Ni Yosuwa na Kalebu. Bo baravuga bati rero igihugu, bamaze gushimira imyenda yabo babwira iteraniro ryose bati igihugu twaciyemo, batangiye kwigisha noneho mu by'ukuri igihugu twaciyemo tugitata ni cyiza cyane, hari akadomo. Urumva ko introduction iyo nyine ni introduction ivuga ko mu by'ukuri inkuru babumvise itandukanye cyane n'ukuri kw'ibintu. Baravuga bati igihugu twaciyemo tugitata ni cyiza cyane, akadomo. Mbese ni ukuvuga ngo icyambe ni ukuvuga ngo mubanze mwumve ko ibintu murimo ni ibintu byiza. Mbese bari kuvuga nk'abavoma, bari kuvuga nk'abavoma, abavoma imyanda bari icumi babasutsemo. Ni ukuvuga ngo ibintu abangaba icumi bavuze ko babwira by'urucantege ntimubahe agaciro, ahubwo reka mwumve mu by'ukuri uko ibintu bimeze. Igihugu twaciyemo tugitata ni cyiza cyane, niba Uwiteka atwishimira azatujyana muri icyo gihugu akiduhe, kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki. Urumva igihugu tugiye twamaze gutata ni igihugu cyiza cyane, kandi Uwiteka mu by'ukuri ari mu ruhande rwacu, iki gihugu ni icyacu, turacyizeye, turabakomeje, ntimucike intege, ntimwumve abo bantu bandi, abatasi bandi,
icyo gihugu uwiteka ari mu ruhande rwacu tuzagihabwa tuzakijyamo kandi ni igihugu cy'amata n'ubuki urumva ko basobanuye impamvu ari cyiza cyane impamvu ari cyiza cyane nuko ari igihugu cy'amata n'ubuki nibira ko amata n'ubuki twize kubivugaho mu bintu biryoha n'Imana yemera ko biryoha harimo amata hakabamo n'ubuki ntibiryoha kimwe ariko byombi biraryoha ubwo hari yenda cyane cyane bitewe n'ukuntu umuntu yenda akunda kimwe cyangwa ikindi cyangwa se bikunda byombi ariko ni bimwe mu byo kurya cyangwa se mu bintu biryohera umuntu Uwiteka nawe abyemera gutyo kandi Uwiteka yabihisemo akaba azi ko biryoha mu byo kurya atabayeho kwibeshya k'umuntu buriya nibyo biryoshye nyine kurusha n'ibindi byose ariko nibyo ngo ati cyakora ntimugomere Uwiteka kandi ntimutinye bene icyo gihugu urumva batangira kubagira inama mwitonde ntimugomere Uwiteka yego ikindi kandi ntimutinye bene icyo gihugu urumva ko bari kwerekana impande zombi Uwiteka ntimumugomere ariko nanone bijyanye n'ubwo bamufite ntimutinye bene icyo gihugu noneho kugira ngo bashimangire neza ibyo bari kuvuga ko ari by'ukuri ngo tuzabarya nk'umutsima tuzabarya nk'imitsima imitsima nibaye kuko iyo ugenda bishobora kuba byoroshye ko ntabwo ari impungure ibyo byose tuzabarya nk'imitsima ntibagifite ikibakingira ni ukuvuga ngo ntabwo bafite imana twe dufite imana bo nta mana bafite ngo kandi Uwiteka ari mu ruhande rwacu ntimubatinye impamvu mutagomba kubatinya ni iyihe ni uko Uwiteka ari mu ruhande rwacu yaravuze ibintu bikomeye byuzuye bihagije ubwo niba Uwiteka ari mu ruhande rwacu bityo ntimubatinye ni ukuvuga ngo mwene data niba Uwiteka ari mu ruhande rwawe ntutinye abo bantu niba Uwiteka ari mu ruhande rwawe ntutinye ibyo bintu niba Uwiteka ari mu ruhande rwacu umubisha wacu yabande ibyo zabo kuko nta bushobozi abagifite ntabwo niba Uwiteka ari mu ruhande rwawe nta kintu ugomba gutinya na kimwe Imana ishimwe cyane cyane kuri ikintu wagumye gutinya ntabwo gifite ikikikingira nacyo kiri vire na rabre ni ubaga gihanganye n'imbaraga yagane n'imbaraga z'umurengera z'Uwiteka niba Uwiteka ari mu ruhande rwawe mwene data ntubatinye niba Uwiteka ari mu ruhande rwawe ntutinye ntago nziyendeye mwene data icyo uri gutinya muri iyi minsi ariko niba Uwiteka ari mu ruhande rwawe ntutinye nuko ngo iteraniro ryose ritegeka ko babicisha amabuye urumva ababwiye inkuru bakomeza abongeye kwibutsa ko Uwiteka ari mu ruhande rwabo abongeye kwibutsa ko igihugu bagiyemo ari igihugu cy'amata n'ubuki ko ni igihugu cyiza ababwiye ko nta mpamvu yo gutinya ko ahubwo abanzi babo bagiye kuribwa nk'imitsima nibo iteraniro ryose ryavuze ngo nubwo watubwiye ibintu bidukomeza nubwo watubwiye imbaraga z'Imana nubwo watubwiye ko Uwiteka ari mu ruhande rwacu nimubatera amabuye ngo mubicisha amabuye kandi bavuze ukuri ariko ukuri buri gihe guteshwa agaciro ukuri buri gihe mana yanjye bavuze ukuri bavuze iby'imbaraga z'Imana bavuze gukomera kw'Imana bavuze ijambo ry'Imana rivuga niba Uwiteka ari mu ruhande rwacu ntacyo twagagombye gutinya ariko ngo ntibabatera amabuye batera amabuye abantu bari kumwe n'Uwiteka yosubona karebo bari bashimangiye nanone bundi bushya ko igihugu cyari cyiza icyo gihugu nyine cy'i Kanani kandi ko bakwiye kugira icyizere Uwiteka kuko Uwiteka agiye kubagabira icyo gihugu akagihabo n'urubyiro rwabo rwose bakagihindura kikaba icyabo ayo magambo rero nubwo bayavuze kandi nk'uko bivuze bari bavuze amagambo yuzuye amagambo bavuze nta kintu bayongeraho n'amagambo yuzuye afite gukomeza umuntu afite kukwereka Imana yari yo afite kukwereka yuko ibintu urimo ari byiza ko iherezo ryabyo ari ibintu byiza cyane kuzagira utanga amata n'ubuki bigutegereje numva n'abagambo meza bari babwiwe ariko ubwoko bw'Imana cyangwa se abisirayeli baravuga bati nubwo watubwiye amagambo aryoshye nubwo watubwiye ko Uwiteka akomeye kandi mu ruhande rwacu nubwo watubwiye ibyo byose ariko mubicisha amabuye ukuri kuraryana birabariye ntibashatse kubyemera birabakorogoshoye ati nimubice mbona uko byagenze bakibivuga rero bakivuga ngo nimubicisha amabuye
bakivuga ngo aba Yosuwa na Kalebu bavuze amagambo cyangwa se batari kumva ubwo badufite kuva batarimo kumva ubwo badufite twebwe iteraniro rya Isirayeli bakivuga bati mubicisha amabuye ngo ubwiza bw'Uwiteka bubonekera Abisirayeli bose buri mu ihema ry'ibonaniro urumva ni naho umutwe w'amagambo wa mbere urangiriye bakivuga amagambo yo gushaka kwica Yosuwa na Kalebu bakivuga amagambo ahinyura gukomera kw'Imana bari bamaze kubwirwa na Yosuwa na Kalebu bakimara kumaramaza yuko ahubwo abari mu ruhande rw'Imana bakwiye gupfa hari ibyo Imana itajya yihanganira iyo ufashe umwanzuro wo gutemba ubwoko bwo gutemba abari mu ruhande rw'Imana iyo ufashe umwanzuro wo kuvanaho no kurimbura umuntu uzi ko ari umukozi w'Imana ari mu ruhande rw'Imana Uwiteka ntiyihangana oya Uwiteka ahaguruka ubundi ibi byose bajujura muri ibi byose Uwiteka yaracecetse arimo kumwumva gusa ariko bakivuga ngo mufate amabuye mubabatere bicisha amabuye kuko bavuze ngo Uwiteka ari mu ruhande rwawe Uwiteka ahita abonekera Abisirayeli bose noneho nuvuga ngo ntabwo yaje yereka Mose gusa ahubwo bagiye kubona babona Batu Uwiteka noneho ni wowe uyizi ubwe aramanuka araseruka yarikomeye yeneza y'urugamba rukomeye hahandi bagiye kugutera amabuye Uwiteka aragaragara Uwiteka araseruka haleluya ibyo byatewe n'uko nyine ubwoko bw'Imana Abisirayeli bivumbuye bakagira mbese umwifato utari mwiza bagashaka kwica Yosuwa na Kalebu Imana yari telefoni Imana ntabwo yashoboye kwihangana yavuze aho bigeze ahangaho no too much birakabije nta bageze aho basuzugura abakozi banjye bageze aho bahingira yuko ntari mu ruhande rwabo bageze aho bahingira imbaraga zanjye bageze aho bavuga amagambo ameze kuri iyo noneho ngo bashaka no kwica abakozi banjye bampamije ubuze Imana neza yego data ujye uvuga Imana neza yego abazashaka kwica bazaboneka ko Uwiteka azahita yenterivuna Uwiteka azahita ahaguruka arwana intambara izaba ari iy'Uwiteka ntabwo izaba ari iyawe we ku murongo wa cumi na rimwe niho tugeze ushatse wasoma twageze mu mutwe wundi uvuga nyine ngo Uwiteka ategeka ko Abisirayeli bazagwa mu butayu yego Uwiteka abwira Mose ati ubu bwoko buzageza he kunsuzugura bazageza he kutanyizezwa n'ibimenyetso byose nakoreye hagati muri bo ndabuteza mugiga bakuweho umwandu wabo mugira ubwoko ubaruta ubwinshi bubarusha amaboko urumva Uwiteka ari kuvuga ati nzageza he kwihanganira ko abo bwoko bunsuzugura kimwe ikindi buzageza he kutanyizezwa n'ibimenyetso byose nakoreye hagati muri bo hajemo ibintu bibiri hajemo gusuzugura Uwiteka hajemo no kutizera Uwiteka abise rero bahisemo kwanga icyizere bari bafitiye Imana bahisemo kwivanamo icyizere bari bafitiye Imana n'imbaraga zayo urumva nazo bivanamo kuwiteka afite imbaraga none ahubwo bashaka mbese bibagirwa kwishingikiriza uwabahagurukije abagana mu gihugu cy'i Kanani urumva kwirengagiza umuntu uguhagurukije uzi n'aho ujya hariho bo ntibari banahazi ukanga ubuyobozi bw'umuntu uzi aho ugiye urumva harimo ubwenge buke noneho ukamusuzugura ntumwizere ukivanamwo ntumwemere ubwo ngubwo nyine n'ibitangaza Imana yakoze ntago bari bakibyitayeho nta gaciro bari bakibiha n'ikosa rya rikunda kubaho umuntu yagera nko mu kibazo n'urugero
akibagirwa ibyo Imana yakoze kandi byariyo byari bikomeye burya Dawidi se yishe Goliyati kubera ko yicaga n'intare nawe ati niba intare iza nkayica ibyo yaza nkayishwanyuza Goliyati niki imbere yanjye noneho yumva ko imbaraga z'Imana zimukoresha gukora ibikomeye ntawo zagiye none ababibagiwe uburyo bambutse bibagiwe bya byago icumi Imana yateje Farawo w'Egiputa bibagiwe manu babona buri munsi bibagiye uburyo bambutse inyanja itukura n'imbaraga z'Imana batangiye kubona ko Imana idashoboye ikibazo gikomeye cyane abo umuntu ahura n'ikibazo agati ibyiringiro akibagirwa ko aho ageze hari ibintu byinshi cyane Imana yakuye mu nzira kandi byari bikomeye bene data ntimukibagirwe ibintu bikomeye Imana yakoze kuko ibyo niyo biduha nyine bitwereka ko n'ibisiga izabikora erega n'Imana idahinduka niba nzahana Imana yankuye niba nzi urugamba yandwaniriye kandi rwari rukomeye niki kinteye ubwoba n'ibindi izabirwana kandi bitsinde ntabwo ihinduka aho rero barahibagiwe Uwiteka avuga nyine ko abarubeshya n'ukuntu basuzuguye Imana nyine kandi barekeyeho kuyizera byabaje Imana cyane none Imana ibwira Mose iti ngiye kubateza mugiga ndabateza mugiga bakureho umwandu wabo ngira ubwoko bubaruta ubwinshi uburusha amaboko ayo ni amagambo yatuba mu kanya nubise ari amagambo navugaho numva ari amagambo akomeye Uwiteka kubateza mugiga yagira ngo bashireho ubwo abagomba gushiraho ni abakomoka kuri Aburahamu kuko bose bakomoka kuri Aburahamu ubwo Uwiteka yagira ngo abakomoka kuri Aburahamu bose bashireho noneho ihagurutse generasiyo ikomotse kuri Mose ihagurutse ubwoko bukomotse kuri Mose ndetse Uwiteka abwira Mose ati nimara gutsemba abangaba bakomoka kuri Aburahamu wowe nzakugira ubwoko bubaruta ubwinshi kandi ubarusha n'amaboko urumva nawe nabitekereje ubundi Aburahamu ahagarariye kwizera Mose nawe ahagarariye amategeko ngira ngo ahangaha mu buryo bw'umwuka umuntu yabaye ko Imana yavuze uti abakomoka ku kwizera ndabona bananiye none reka ntubakire ku mategeko noneho abakomoka kuri Mose kuko Mose n'inyuma n'amategeko bwe ntibabatandukanya ari ibyo biri bivuga ngo amategeko ya Mose noneho ariko Mose yahise abwira Uwiteka ati abanyagiputa bazabyumva kuko wakuje ubwoko muri bo amaboko yawe babibwire bene icyo gihugu barumvise yuko Uwiteka uri hagati muri ubu bwoko kuko wowe Uwiteka ubonwa n'amaso kandi igicu cyawe gihagarara hejuru yabo ukajya imbere yabo uri mu nkingi y'igicu ku manywa no mu nkingi y'umuriro nijoro none niwica ubwoko nk'umuntu umwe amahanga yumvise inkuru yawe azavuga ati Uwiteka yananiwe kujyana ubu bwoko mu gihugu yarahiye ko azabaha icyo nicyo cyatumye abwicira mu butayu none imbaraga z'umwami wanjye ziyerekane ko ari nyinshi nk'uko wavuze uti Uwiteka ntinda kurakara atinda kurakara afite kugira neza kwinshi ababarira gukiranirwa n'ibicumuro ntatsindishiriza na hato abo gutsindwa ahora abana gukiranirwa kwa ba se akageza kubuzukuruza n'ubuvivi babarira gukiranirwa k'ubu bwoko nk'uko imbabazi zawe nyinshi nk'uko imbabazi zawe ari nyinshi nk'uko wababariraga uhereye igihe baviriye mu Egiputa ukageza ubu rero ni amagambo tumwe ni amagambo Mose yavuze abwira Uwiteka Mose yarazi ubwenge urumva ko nashaka kuvuga nyine ntaravanga nashaka kuvuga ko iby'uko abakomoka kuri Aburahamu uhagarariye kwizera bashiraho si byo Uwiteka yakurikije kuko Mose yahise abwira Uwiteka ko bitaba ari byo kuko abanyegiputa n'abandi bazabyumva bazabona ko Uwiteka yananiwe kugeza ubwoko bwe mu gihugu yasezeranije ko byamunaniye bigatuma noneho abicira mu butayu kuko byamunaniye
kwamahanga zose kuwite kwamahanga zose kuwite aka ko ntambaraga afite yanagiye kubagezayo ariko mose ndamukunda yavuganaga n'Imana ibintu by'ubwenge kandi Imana ikamwumvira ariko ni mutekereza umuntu umvirwaga n'Imana mose yari umugabo mwiza arabatakiye ati mbabarira we kubatsinda mu butayu kuko ama Egiputa nibabyumva bavuga ati se yewe kwa kubamutse inyanja itukura kwa yagira ngo abatsinde mu butayu mose arafite ubwenge cyane ariko birekana ko Imana mu by'ukuri kwitotomba ku bwoko no gusuzugura Imana yifashe hoteliye yari imaze gufata uburakari aya magambo Uwiteka yabwiye Mose ko ashobora gukora ubundi bwoko bushingiye kuri Mose dusomye yenda mu kuva ibice 32 umurongo wa 9 n'uwa 10 byatwibutsa amagambo ajya gusa n'aya ngaya kuva ibice 32 umurongo wa 9 kugeza wa 10 haranditse ngo kandi Uwiteka abwira Mose ati ubwo bwoko ndabubonye dore n'ubwoko butagonda ijosi none nyihorera uburakari bwanjye bubagurumanire mbarimbure nawe nzaguhindura ubwoko bukomeye Imana yari yongeye kubivuga urumva ko Imana ifite ikibazo n'abariya abantu rwose bari abantu bahora bayigora Mana yanjye bagoye Imana kandi ni naho itigeze regano muri iyi minsi abantu bari kugora Imana cyane Imana yanjye ubwo rero Mose atangira noneho gutakambira nyine Abisirayeli atangira nyine kuvuga ku Uwiteka mu by'ukuri yasekwa n'Abanyegiputa yo Mose atangira kwereka Imana ko abantu nyine bo mu Egiputa n'abandi bazabyumva bazabona ko mu by'ukuri Imana yananiwe kujyana ubwoko bwayo mu gihugu yabasezeranije hanyuma ibyo bikaba byatuma noneho ababyumvise bose bahindura gukomera kw'Imana nanone ariko Mose yerekana nyine ko Imana mu by'ukuri Imana ni urukundo ko mu by'ukuri Imana ubwayo uko iteye ni urukundo kudakwiye kwibagirwa icyo kintu noneho bityo ugakoresha ukungu uko iteye noneho ikababarira ubwoko bwayo kuko bwari bwakosheje koko 22 nyakabiri dushobora kuhasoma 22 cyangwa se hera kuri 22 Uwiteka aramubwira ati ndabara ndababariye nk'uko unsabye ariko ni ukuri ndahiye guhoraho kwanjye nuko isi yose izuzura icyubahiro cy'Uwiteka kuko abo bantu bose babonye icyubahiro cyanjye n'ubwiza bwanjye n'ibimenyetso nakoreye muri Egiputa no mu butayu bakangerageza ibi bihe uko ari 10 ntibanyumvire nukuri ntibazabona igihugu narahiye basekuru ko nzakibaha nta n'umwe wo mu bansuzuguye uzakibona keretse umugaragu wanjye Kalebu kuko yari afite undi mutima agakurikiza uko muyobora muri byose nzamujyana mu gihugu yagiyemo urubyaro rwe ruzakigira gakondo urumva ko nubwo Uwiteka yavuze ati simbishe nonaha ariko yavuze ati ntibazakigeramo tu ntabwo bazakigeramo Mose yaratakambye yaravuga ati Imana mbabarira aba bantu ntubatse Imana yanze kubabaza Mose kubera ko Abanyegiputa nibabyumva Mana yanjye bazavuga ati se Imana ihita ibica koko birananiwe kubagezayo ariko Imana yari yarakaye ndavuga ati ndabababariye nk'uko unsabye ariko Imana yari yarakaye Imana yarakaye iba yarakaye yari yarakaye cyane avuga ati ndababariye nk'uko unsabye ariko aravuga ati ariko aba bantu babonye ibitangaza nakoreye muri bo babona ibimenyetso nande barangerageze ubugira 10 ati ntabwo bazagerayo oya ntabwo bazagerayo uko byamera kose ntabwo mbise nk'uko unsabye ariko Mana yanjye we ubundi buriya Imana nyine yaje kubabaza Mose
ariko barabyishyuye kuko ba kuva nkuko tuzakwibona mu kanya basubiye inyuma batangira kuzenguruka ubutayu batangira kugenda nta cyerekezo banafite abo bose uko bagendaga bazenguruka batinda mu butayu nuko bagendaga bapfa noneho mu by'ukuri imana navuga ko yabatindije mu butayu kugira ngo bagende bapfa uruhongohongo nkuko bagomba gupfa nyine bose bagashira nkuko yabivuze aba bose ntibageze nkuko Uwiteka yabivuze kandi kutagirayo kwabo byafashijwe nuko batinze mu butayu nyine iriya myaka ibabana myinshi basaziramo abandi bapfiramo abandi barwaramo birwara n'iki nuko kugeza uwanyuma apfuye ntegeza ko Imana yavuze noneho mukomeze urugendo kubera ko bagomba gupfa bari bashize Imana yirahiye kandi mwene data hari igihe urakaza Imana wenda ntuhura n'akaga ako kanya ariko mu by'ukuri Imana yarakaye aha rero mube maso kuko ushaka gukora ikintu kikarakaza Imana ukagira ngo Imana iravuga ngo murabikora nk'abihorera ngo ariko nibyo murabikora nk'abihorera umunsi umwe nzabashyira imbere ngo byose mbibereke kandi mbibahanire byose nk'uko bikurikirana urumva ko Uwiteka yarakaye iyo umuntu yakoresheje Uwiteka umuntu arahanwa byanze bikunze nubwo umuntu yakwihana ariko umunyafuraza nuko umuntu akishyura ibyo yakoze byababaje Imana tuze tujye tubona urugero nko kuri Dawidi yakoze icyaha na Betisheba barasamana kandi amusamanga atari umugore wenyine mbese atamenye umugore wundi cyangwa aryama n'umugore wundi muntu Uriya noneho Dawidi aza kubona nyine ko yakosheje atangira kwihana arihana rwose aranababarirwa ariko umunyafu waraje kuko umwana wavutse yarapfuye yerekana ko Imana iyo icyaha cyakozwe Imana ihana icyaha uko byamera kose imbabazi zishobora kuboneka abana bo barababariwe ako kanya ntibapfa ariko bagiye bapfa nyuma uruhongohongo kugeza uwanyuma nawe apfuye kuko bari bakosheje basuzuguye Imana tukabonye ko bakoze ibyaha hano hari kwitotomba hari gusuzugura Imana hari no kutizera Imana ibyo byose byarakaje Imana bituma Imana ivuga ko batazagera mu gihugu cy'isezerano ariko uyu mugaragu w'Imana Kalebu we Imana yamubwiye ati wowe rero ho ndagushimira nzakwereka ko nagushimiye yusuwe muri Yosuwa 14 yenda ntabwo hasoma ariko tubona yuko Kalebu yagabanye mbese ahantu i Kanani arahabwa n'abazamukomokaho bose kuko yubashye Uwiteka kandi akavuga inkuru ikomeza ubwoko bw'Imana ntabaca intege hanyuma aya magambo Mose yavuze ni amagambo meza abakozi b'Imana bakwiye kujya batakambira n'ubwoko bw'Imana abayoboye insengero mujye mutakambira ubwoko bw'Imana biremewe gusengera ubwoko bwawe cyangwa se gusengera abo uyoboye birafasha ariko nanone ikiyafasha kurushaho ni uko abantu bakwirinda gusuzugura Imana yego makumyabiri na gatandatu ushobora gusoma makumyabiri na gatanu yenda makumyabiri na gatanu Abamaleki n'Abanyakanani batuye muri kiriya makumyabiri na gatanu yego cyo cumi na kane Abamaleki n'Abanyakanani batuye muri kiriya gikombe ejo muzahindukire musubire mu butayu mu nzira ijya ku nyanja itukura okay urumva aho gukomeza bajya i Kanani basubiye inyuma Imana yarabwiye ati rero kuva iki kintu mugikoze kikaba kimbabaje gutya simbisha nona ariko aho gukomeza urugendo muhindukire musubire mu butayu mu nzira ijya ku nyanja itukura ntabwo Imana yarabwiye ngo bambuke inyanja itukura ariko basubiye inyuma bajya muri Suwede bajya mu majyepfo aho kujya mu majyaruguru urumva ubundi bagomba gukomeza bajya muri Noru mu majyaruguru noneho bajya muri Suwede mu majyepfo bajya ku nyanja itukura aho bahagurukiye urumva aho basubiye
aho batangiriye urugendo ni Imana ibashubije nubwo batamutinyaje tukora ko bageze aho batangiriye urugendo cyangwa se basubiye nubwo mbese ibyo bakoze byose byabaye impavuka hari igihe Imana itesha agaciro ibyo umuntu yarageze mwakora kubera ko yisuzuguye wowe twarugeze aha ngaho kataje ariko noneho subira jya gutangira butike bundi bushya jya gutangira butike bundi bushya jya gutangira icyo wari warugeze kure ukataje tangira bundi bushya donc ukaba mu byukuri icyahagiye gitesha umuntu umwanya icyaha kirwanya amajyambere y'umuntu icyaha ntabwo gitanga promotion ntabwo ntaterambere biboneka mu cyaha naryo ahubwo itera nyuma isubira nyuma isubira nyuma hanyuma 26 kugeza 35 tushobora kubasoma twihuta tugiye kurangiza 26 kugeza 35 witekabwira Mose na Aroni ati nzageza he kwihanganira iteraniro inyitotombera numvise kwitotomba kw'abayisiraheli banyitotombera babwira uti witeka aravuze ati ndahiye guhoraho kwanjye yuko ntazabura kubagirira ibyo mwavugiye mu matwi yanjye intumbi zanyu zizagwa muri ubu butayu ababazwe mwese abamaze imyaka 20 n'abasagije mwese mwanyitotombeye ni ukuri ntimuzajya mu gihugu narahishije kumanika ukuboko yuko nzabatuzamo keretse Kalebu mwene Yefune na Yosuwa mwene Nuni ariko abana banyu bato mwavuze ko bazaba iminyago abo nibo nzakijyanamo bamenye igihugu mwanze ariko mwe intumbi zanyu zizagwa muri ubu butayu kandi abana banyu bazamara imyaka 40 baragira amatungo mu butayu bazagendana igihano cyo kurarikira kwanyu kwinshi bagezaho imibiri yanyu izaba irimbukiye mu butayu nk'uko iminsi ingana mwatatiyemo icyo gihugu uko ari 40 umunsi uzahwana n'umwaka niyo muzamara muri iki gihano cyo gukiranirwa kwanyu kwinshi uko imyaka ari 40 kandi muzamenya ko nabahindutse njye Uwiteka ndabivuze sinzabura kugenza ntyo iriteraniro ribi ryose riteraniye kundwanya bazarimbukira muri ubu butayu nimo bazapfira Uwiteka bisubiyemo ko bazarimbukira mu butayu abivuze ku murongo wa 29 abivuze ku murongo wa 35 nk'uko bari babyivugiye nabo ku murongo wa 2 ngo kuki twapfira mu butayu ngo iyo dupfira mu Egiputa kuza gupfira mu butayu ariko Imana yavuze ati murapfira mu butayu rero hanyuma ku murongo wa 3 bavuze ko abana babo mbese mu by'ukuri nibo hari amagambo tuvuga burya tukayaturaho Imana ikayaha umugisha ibyo biyatuyeho hariya nibyo byababayeho hanyuma ku 33 kugeza 32 naho ushobora kubasoma 33 ni ukuri ntimuzajya mu gihugu narahirishije kumanika ukuboko yuko nzabatuzamo keretse Kalebu mwene Yefune na Yosuwa mwene Nuni Uwiteka yarirahiye ati ni ukuri ntabwo muzakinjiramo rwose ntabwo muzakinjiramo hanyuma tubonye ko iriya minsi 40 yo gutata Imana yivunjemo imyaka 40 yo kuba mu butayu umunsi wanganye n'umwaka umunsi Imana uhanya n'umwaka urumva imyaka 40 bazira mu butayu ariko bari no gupfa ni ukuvuga ngo Imana yabatindije mu butayu kugira ngo badagende bapfiramo nyine imyaka irangiye bari bamaze gushiraho abo ngabo bagomba gupfa nyine hanyuma Uwiteka avuga ati noneho mukomeze mugende 37 naho wasoma
tatu na kane ingwi abo bagabo bavuze inkuru y'insha mugongo nicyo icyo gihugu bicirwa na mugiga imbere y'Uwiteka ngo bahetse bagwa imbere y'Uwiteka rwose hari by'Imana ikora ngene kugira ngo abantu banatinye uko bihaye gusuzugura Uwiteka no kuba ko ntacyo azabagezaho ko ntacyo ashoboye ko mu byukuri cyagiye gukiki badashobora kukigeramo Imana yavuze ati mwebwe hore mujye gupfira imbere y'iterano ryose kugira ngo abantu babone ko mu byukuri ibyo mwavuga atari byo ahago bamenye ko nkomeye giye Uwiteka nkomeye tujye gusomana na kane tunasoza yenda basoma maze bo maze bo barabisuzugura barazamuka ngo bajye mu mpinga y'umusozi ariko isanduku y'isezerano ry'Uwiteka na Mose ntibavaho babambye amahema bo baravuze bati mureke tuzamuke mu by'ukuri iyo Uwiteka atakiri kumwe nawe ushatse ntiwakomeza ukataze utari kumwe n'Imana wabujya bihaye kuvuga ngo mbo tugiye kurwana n'abari abanzi babo amareki n'abanyakanani ariko bagenda batari kumwe n'Uwiteka ntabwo bari kumwe n'Uwiteka yari yarakaye bagenda bishoye bonyine mwene data niwe ubona ari ashatse kwereka Imana yewe ko ari abanyembaraga zaheze ntazo ni ukuvuga ngo utari kumwe n'Imana ntambaraga Uwiteka atari kumwe nawe wikwirirwa ugerageza ntacyo wageraho gihorere ngo ushorwa byose na Kristo n'imbaraga abo bavuga bati ntacyo turabarwanyi tumenyereye kurwana tugende mwene data wikwiha akanyabugabo niba Uwiteka atamutakiri kumwe ahubwo mushakishe wongere ujye ku mavi ushakishe Uwiteka kugira ngo mukomezanye urugendo ntabwo uzashora urugendo rujya i Kanani utari kumwe n'Uwiteka ubundi uzamenya inzira ujya hehe ntabwo wamenye Yesu yaravuze ngo nigiye inzira n'ukuri n'ubugingo niba inzira ari Yesu ukaba utajyanye n'inzira nyine ugiye hehe ahubwo Uwiteka yavuze ati kuva rero musuzugure gutya icyo ngiye gukora ubu ngubu mugiye gusubira inyuma noneho mujye ku nyanja mu nzira ibaganisha ku nyanja itukura ntabwo urugendo rugikomeje ntabwo muri mu bubashe ndabyanze kubera yuko mu by'ukuri mwasuzuguye musubire inyuma ntabwo mukomeza ngo mugende ngo mbakundire kuko mwasuzuguye Uwiteka turamukeneye dukeneye Uwiteka mu rugendo rwacu dukeneye kurwana intambara tugomba kurwana nazo dufite Uwiteka hamwe natwe dukeneye gukora ibyo dukora byose Uwiteka ari kumwe natwe dukeneye gukomeza urugendo Uwiteka ari kumwe natwe ntabwo tuzabasha kugeraho tudafite Uwiteka ari kumwe natwe ngo baragerageje ariko Mose arababwira ati nimwirirwa mugerageza kuko ntabwo muri mubibashe kuko Uwiteka ntabwo muri bujyane Mose ngo arababwira ati mucumurira iki itegeko ry'Uwiteka icyo mukora ntikiri bugende neza ntimuzamuke niko Mose yababwiye ati ntimuzamuke kuko Uwiteka atari hagati muri mwe mutaneshwa n'ababisha banyu muri busange y'Abamaleki n'Abanyakanani mwicwe n'inkota urumva Mose yari yababuriye ariko baranga Mose akaba ati kuko mwasubiye inyuma ntimukurikire uko Uwiteka abayobora biri butuma Uwiteka atabana namwe maze bo barabisuzugura barazamuka ngo bajye mu mpinga y'umusozi ariko isanduku y'isezerano ry'Uwiteka na Mose ntibavaho aho babambye amahema maze Abamaleki bamanukana n'Abanyakanani batuye kuri uwo musozi barabanesha baraboreza babageza i Horuma aya magambo rero tugiye gusoza kavuga ibintu bikomeye mbonyemo yenda cyane cyane ikaba nduvuga ku byakozwe bibi by'abisirayeli kugira ngo tubyirinde icya mbere ni uko abisirayeli banze kujya i Kanani kwanga kujya aho Imana ikohereza kwanga gukomeza urugendo Imana yagushyizemo ngo ugende kwanga ubushake bw'Imana no kwanga ubuyobozi bw'Imana iki kintu ni kibi cyane kuko byatumye Imana ivuga ngo kuva mubikoze gutyo rero nanjye Uwiteka ntabwo nzatuma mugera i Kanani ahubwo mugiye kugwa mu butayu Uwiteka avuze ngo bagiye kuva mu butayu bo ntibabyemeye babaza nubwo Uwiteka avuze ngo tuvaga mu butayu ko reka tugiye kurwana urumva hari ibintu rero namwe bongeye gusuzugura Imana Uwiteka yavuze ati mumaze gusuzugura icyo nkoze gihe rero ni ukuvuga ngo musubire inyuma
musubire inyuma musubize kunyanja utukura musubize aho mwatangirira urugendo ntago muri bo progress ntago muri mukomeze ngo mujye imbere ntago ndi bubyemere musubize inyuma musubire inyuma mu nzira ijya kunyanja utukura kuko niho mwaturutse kuko urugendo rugiye kuba urw'imyaka 40 muzenguruka bityo rero ntimwibwire ko mujye gukomeza ngo mujye imbere ntago muri bujye imbere ntago ndi kumwe namwe none rero hakugira ngo bavuge bati twakosheje ko kuwiteka kandi dufatiye ibyemezo adushubije inyuma birababaje ariko nta kundi bo bavuga ngo no nubwo avuze ngo dusubire inyuma ariko twebwe dukomeze ahubwo tugende bakomeje rero bagenda bashaka kujya imbere kandi uwiteka yavuze ngo bajye inyuma kuko bakosheje bahuye n'abamaleki n'abanyakanani barabatikura n'inkota ariko mose yabwiye ati ntimuzamuke kuko muri butsindwe kuko uwiteka ntabwo ari kumwe namwe ntabwo uwiteka ari hagati muri mwebwe mwasuzuguye uwiteka yarakaye uriya mu gihe uwiteka yarakaye siwo mugiye kwitwara nk'abana bari kwibere kandi ibintu bimeze nabi igihe uwiteka yarakaye si igihe cyo gushaka gukora nk'umuntu ukiranuka si igihe cyo gushaka amafavire n'amaprivilege iyo uwiteka yarakaye kubera ibyaha by'abantu ntabwo ari igihe cyo gukora nk'aho nta cyaha wakoze ahubwo icyo umuntu yakora ni uguca bugufi no kwihana no gusaba imana imbabazi noneho wamara guhabwa imbabazi hakongera kumanuka ubusabane hagati yawe n'imana mugakomezanya urugendo ariko guhatiriza uwiteka yakuvanyeho amaboko ntacyo ushobora kugeraho ntacyo wageraho dushaka uwiteka icya mbere twirinde kwitotomba imbere uwiteka ikindi twirinde gusuzugura uwiteka ikindi twirinde kutizera uwiteka hanyuma niba ibyo byatubayeho bikaducika tugakosa dusaba imana imbabazi twihane duce bugufi none imana dusubize ubusabane haboneka ubusabane hagati yacu n'imana kugira ngo tubashe guhangana n'abanyakanani n'abamaleki ntabwo uzahangana n'abanzi bawe uwiteka mutakiri kumwe ntabwo uzabatsinda nibyo mose yabwiye ati mwikwiruka mujya imbere kuko ntimuri butsinde ahubwo murashize inkota irabica muri kwishuka kuko uwiteka yavuye hagati muri mwe ntabwo uwiteka akiri hagati muri mwe ntabwo ari igihe cyo kujya kushoza urugamba kuko uwiteka ntimukiri kumwe tujye gusenga imana mwene data ntituzi aho ugeze mu rugendo ariko icya mbere wikwitotomba imbere uwiteka ndabizi koko hari ibikugoye hari ibyo uri gukora ukabona ntibiri kugenda hari ibyo kugerageza kureba gukora na rizo ugasanga biragoye ugasanga rero utanabigeraho kuko n'imbaraga zawe ariko uwiteka niba uri iruhande rwawe bizatungana humura niba uwiteka kwishimira bizatungana niba uwiteka kwishimira ngo uzabirya nk'umutsima nibyo karibu na mose na yosuwa babwiye bitewe bati ntimugire ubwoba bariya abanyakanani tuzabarya nk'imitsima kuko uwiteka ari azaturengera mu ruhande rwacu niba uwiteka ari mu ruhande rwawe mwene data wikwitotomba wigira ubwoba witinya abanyakanani humura rwose icyo gihugu cyangwa se ibyo ugamije kugeraho bizagerwaho mu izina rya yesu wicuka intege ariko cyane cyane wikwitotomba wikwibaza byinshi uwiteka ari mu ruhande rwawe insinzi ni iyawe tujye gusenga imana ikindi kandi ntuhatirize ngo ushobore kurwana n'ibyo muhanganye uwiteka ubona mutakiri kumwe ahubwo ngira ushake uwiteka kugira ngo mube muri kumwe niho uzabasha kunesha kuko mose yagiriye inama bariya ati ntimwirirwe mujya kurwana ntabwo muri butsinde uwiteka atakiri hagati muri mwe ibanga ni irihe ibanga ni uko uwiteka bari kumwe nawe niho hari insinzi tugiye gusenga imana mwene data ndagusaba kugira ngo wirinde kwitotomba iki cyaha cyo kwitotomba no gutizera imana no gusuzugura imana niyo byatumye uwiteka afata icyemezo cyo kubasubiza inyuma ndetse ategeka ko bazagwa mu butayu kandi koko baguye mu butayu twe rero dusimbuka uyu mutego twe kwitotomba we kwitotombera uwiteka ibitaratungana mu buzima bwawe ntibitume witotomba humura imana zabitunganya wikwitotomba ikintu kirakaza uwiteka wikwifuza gusubira mu aho wahoze wikwifuza gusubira mu buzima wavuyemo mbere yuko bizera umwami yesu hari ibyo wanyuzemo wibyifuza wishaka kubisubiramo ntabwo ari byiza nta migisha iriyo nta n'amahoro wabonayo kuko wamaze kwambuka inyanja utukura ahubwo ndirenga n'ibyo mu butayu kandi humura uzatsinda tujye gusenga imana mwene data wirinde kwitotomba ikindi kandi wizere imana ikindi kandi niba ufite ibyo muhanganye mu ntambara mu buzima bwawe no mu bugingo bwawe shaka uwiteka kugira ngo urwane uri kumwe n'uwiteka
kuko ntabwo arwana wenyine gutsinde kandi witeka nawe yiteguye kuba mu ruhande rwawe kuko ngo muzashaka mu mbone nimushakana umutima wanyu wose mureke dushaka uwiteka mureke twongere tugire ubusabane n'Imana mureke tube mu ruhande rw'Imana mureke dusabe Imana ibe mu ruhande rwacu mureke twinginga Imana mureke tugendane n'Imana mureke tugwane ntabara zose ariko turi kumwe n'Imana Imana iri kumwe natwe tuzanesha mu izina rya Yesu mutadusenga Imana Mana turagushimye tugushimiye ijambo ryawe ryiza utubwiye iri jambo ni byiza ririmo impuguro ririmo inyigisho ririmo ibintu bikomeye iri jambo ririmo ibintu bikomeye byatwigisha byagira aho bidukora naho bidushyitsa tubonye ko kukwitotombera Mana ari bibi ni bibi ubyanga urunuka kuko kukwitotombera ni icyaha wanga urunuka kuko nta nicyo tugushinja ntacyo utakoze washingura ubanza ngo tubane Mana ntacyo tugushinja nta na kimwe wakoze byose mu ruhande rwacu gusa abantu ni bagenda bakunanira gihe cyose abantu bagenda bakunanira ariko wowe uri Imana nziza uri Imana y'ukuri ugendera mukuru cy'Imana zitabera nturobanura ku butoni uri mwiza uri ukuri ijambo ryawe ni ukuri ariko abantu ntibabyumva kuva kera kose abantu ntibabyumva ntabwo bumva ko uri ukuri nta n'ugomba kushobora byose nyamara ushobora byose kandi uri ukuri ibihe byose ni wowe kuri Imana ijambo ryawe ni ryo kuri turagushima rero ijambo ko rimwe impuguro nyinshi turagushima ko ijambo rimwe amasomo menshi baritotombye kandi byabaguye nabi aho biratwigisha ko tutagomba kwitotomba igihe cyose tugomba guhora tuvuga imbaraga zawe igihe cyose tugomba guhora tuvuga gukomera kwawe kuko nta guhinduka uri Imana ikomeye hari byinshi wakoze bihamya bifatika birahari ubwo nta guhinduka uhinduka uhora ukora ibikomeye uwa mbere igihe cyose Mana turagushima rero ko ugira n'imbabazi turagushima uburyo wumvaga umugaragu wawe Mose uwo yatakambaga ukamwumva natwe twigishe gusenga no kugutakira igihe cyose ariko cyane cyane utunde kwitotomba ahubwo duhe kukwikomezaho tukwikomezeho tukwishingikirizeho kuko iyo uri mu ruhande rwacu byose birashoboka Mana uri mu ruhande rwacu nta kidashoboka icyaduha abantu bakabyumva bakumva ko bagomba kukwegera kurushaho bakumva ko bagomba kugushaka kurusha ibindi byose bakora igihe cyose mwama abantu bashaka kugira ibintu bakora batari mu ruhande rwawe batagushaka bakubabaza bakora ibyangwa nawe ntacyo bageraho iryo ni ibanga rero utumereye aka kanya abantu nibagushake abantu bakwiteho cyane Mana kubera ko urashoboye ukora ibikomeye umwana w'umuntu ngo atamenya ngaho rero ijambo ritwigishe Mana nkuru Mana nziza iri jambo ryawe dukora naho rizita abantu bakwegere kurushaho abantu bazirikana imbaraga zawe kurushaho abantu bari mu ruhande rwawe kurushaho abantu bave mu bibi bakora ibyiza abantu baguha icyubahiro ko nta uzakiyaga ngo ugiwe indi abantu bakumvire bakubahe kuko ni wowe ushoboye urakoze rero kubw'ijambo ryawe ryiza duciye bugufi tugwaye umwanya wa mbere komeza ukore nyine kuko uri Imana ikora ukomeze wigaragaze kuko igihe cyose urakora kandi ukagaragara abakumvira abakubaha Mana abagukorera hirya no hino abo ngabo ujye ubigaragaza uko bukeye uko bwije ujye ubambika imbaraga zo kunesha kandi ujye ubaha imigisha Mana shyigikira umurimo wawe rero mwami shyigikira Radio Kwizera mwami Yesu Kristo ni ukuri ukomeze kuba mu ruhande rw'abagusenga urakoze rero duciye bugufi turakubashye icyubahiro cyose turakiguhaye byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen Imana ibahe imigisha bene data hanyuma mushobora kujya kuri channel Kwizera Yesu TV kuri YouTube mugakurikira ijambo ry'Imana dushyiraho n'ubundi hariho abakozi b'Imana batandukanye hari ijambo ryinshi ryagufashiriza ubugingo hafi buri munsi dushyiraho ijambo ry'Imana Kwizera Yesu TV kuri YouTube mukurikire ijambo ry'Imana naho neza yawe mwami aho nzaba ndi hose mu mahanga no mu batakuzi iyo neza nzayivuga nzavuga kugira neza kwawe yo aho nzaba
ni hose Kumba anga no mubatakuzi Iyo neza zairirimba Zavuga iyo neza Zavuga iyo neza Zavuga iyo neza Iriho Ziza teteka Kani siza kuza Kwa mama ziyo neza Yangiye Zavuga iyo neza Kuba komeye bose Zayiririmba Iyo neza Ziza teteka Kwa mama ziyo neza Zavuga iyo neza Yangiye Gushima ibyo wankoreye Nari bituro Bite jo gutura Akiru mutima Utegeke Umutima wanje Uzuye indirimbo Nishizo gushima Yo amore ye Tari ni tuko Yo kubutuka Uha yo kutuka Sedeke Zayi buka Zayi bukineza Zayi bukineza Ineza ya bamenya Yesu Kristo bizera Yesu Kristo bubaha Yesu Kristo kandi bakunda Yesu Kristo Radio Kwizera ivugira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika